Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese. Aho tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Yego, nibaramaze kuduha subscribe cyangwa ushobora no kuyiduha kano kanya, waba ugize neza cyane ukayiduha warangiza ugakanda no kunzogeraho ku ruhande ukabasha kugikurikirana neza amakuru tukugezaho guhera saa moya za mu gitondo kugeza saa yine z'ijoro. Urimo urasagamba, urimo rwose urakurikirana amakuru tubagezaho buri munsi. Reka tujye Burayi. Burayi niho turi n'ubu ngubu kuri uyu mugabane. Igihugu cya Austria nyacyo nacyo havuyeyo noneho kigira inama Perezida Zelensky gushakisha uburyo bashobora kuba bahura baganira na Perezida Putin. Noneho rwose ngo hakareba ko hari ikintu gishobora guhinduka muri ibi biri gukomeza kugaragara ku mugabane w'u Burayi, cyane cyane intambara ndetse ubungubu aho yavugaga ko ibihugu byose by'u Burayi byuzuyemo rwose akaduruvayo, ndetse ngo igihugu kimwe n'ikindi nta mubano mwiza bagifitanye, byose byatewe n'iyi ntambara ya Ukraine, ngo aho buri muntu aganira na mugenzi we asa n'uri kumutinya avuga ati uyu nguyu ashobora kuba ari umugambanyi wanjye, ndetse isaha n'isaha nimvuga iki ngiki biraza kungendekera gutya. Yewe, reka nakiriye, reka mpikaze abandi bantu bose bari kudukurikirana tugiye kuba turi kumwe nabo muri aya makuru ndetse tugakomezanya nayo kugeza tuyasoje. Yewe, aho mwaba muherereye birashoboka cyane ko mushobora kuba muri ku mugabane wa Aziya, aho ngaho mu Buhinde, muri Katari, Dubai, tutanibagiwe n'ahangaha mu bindi bihugu biri muri Asia by'Abarabu. Mwese aho mwaba muri mudukurikirana gatanu kuri gatanu, tubahaye ikaze muze twibanire muri aya makuru tuhashumike turi kumwe. No muri Asia niho tugeze, reka dusimbuke tugere hano muri Asia tubanze turebe n'iki kiri kuhavugwa. Duhereye mu Buyapani tugakomeza muri Taiwan, muri China Beijing, noneho tugakomereza nahanga muri Korea ya ruguru ndetse na Korea y'epfo. Mwese tubahaye ikaze. Ndeka twongere, reka twirukanke tubanze turebe uyu muperezida wa Austria ukuntu yatekereje kuba yashobora kugira inama Perezida Zelensky, kuba ashobora kuba yakwicarana na Putin bagacoca ibibazo bihari, noneho ngo bakabasha kubona yuko Uburayi bwongera guteka bugatekana nk'uko bwahoze. Aho yavugaga ati rwose ndababazwa cyane n'ukuntu Uburayi bwose bwabaye bwajemo akaduruvayo kubera iyi ntambara ya Ukraine ndetse n'u Burusiya. Ati sinzi niba mutabizi neza ko buri gihugu ubungubu gitinya kigenzi cyacyo. Nta gihugu kikibwira mu gihe kigenzi cyacyo ibanga, mubugerageje gusa n'ushaka kubwira mugenzi w'ibanga aratinya akavuga ati uyu ngo yaraza kundega kwa Putin cyangwa ndege kwa Biden, noneho ubundi usange mbaye nk'igicibwa. Ibi ngibi byose ari kuvuga mu by'ukuri uyu mugabo ntabwo yabeshye. Ibihugu byose byo mu Burayi byabaye nyamwigendaho, ndetse byose byatewe n'iyi ntambara ya Ukraine n'u Burusiya, aho habayeho nk'ibintu bishaka kumera nk'ubufana, noneho buri muntu akajya agaragaza aho ashyigikiye. Ibi rero nibyo byagiye bivamo ko ibi bihugu byose byo mu Burayi bisa naho bitangiye kugenda byicamo ibice, kubera yuko byanze bikunze urabyumva udashoboye kuba yashyigikira Ukraine ndetse n'udashoboye kuba yashyigikira Uburusiya. Bamwe batinya urwangano rw'Uburusiya, inzangano z'Uburusiya, abandi bagatinya inzangano zishobora kuva ku Munyamerika, abazijyanye n'ibihano. Murabizi ko Amerika iyo yagucishijemo ijisho kenshi cyane igucishamo ijisho yanarangiza ikaba inapanga no kuba yagufatira ibihano mu gihe yaba yamaze kubona ko ibimenyetso biyerekana ko byanze bikunze uwo bakwita adui wabo
ko yatangiye gufashwa biturutse muri ibi bihugu bindi. Ubwo icyo gihe urabyumva igihugu cyose kiyandagaza kikavuga ko gishyigikiye iyi ntambara ya Ukraine cyangwa se ndetse bagaragaza yuko batashyigikiye yuko badashyigikiye yuko iyi ntambara ikomeza. Byanze bikunze utarebye neza mu magambo wavuze ushobora guhinduka ubaye mubi. Uyu muperezida wa Austria yakomeje avuga ati nubwo jyewe nasabaga yuko aba baperezida babiri bashobora guhura bakaganira ndabizi ijana ku ijana ni hari bubura bari buze baza kunkubita ndetse banamenaho amakara ashyushye. Ariko kandi dukurikije ukuntu turimo turabona bino bintu n'ibihe turi kujyamo wasanga ikintu gishobora gukemura ibibazo ari ubwumvikane ndetse bakabanze bakumvikana uko byagenda kose. Nka Perezida Zelensky nagiye numva amadiskuru ye ndetse kenshi avuga yuko atabasha kwicarana na Putin ngo ni intagondwa umwicanyi ngo nta kintu yavugana nawe aka kagambane rero ko gupingana ndetse ugasanga buri umwe abwira mugenzi we ko byanze bikunze ashaka kumusaba ku ruhande yabaherereyeho muri iyi mirwano ariko ugasanga buri umwe ari imana makuru kubera ikintu cy'icyoba bafite. Ati ibingibi ni ibintu bigaragaza yuko Uburayi bwamaze kwangirika ndetse nta gihugu kikibwira mugenzi kigenzi cyacyo icyo gitekereza ku bintu bijyanye n'iterambere cyangwa se nk'uko bari basanzwe basangira. Ubu ngubu hariho ibihugu umuntu ajya kujyamo yabanza kumenya yuko bidafana Ukraine agatinya kujyamo, yaba ari umufana w'Uburusiya ariko akaba ashaka kwinjira muri icyo gihugu nawe byanze bikunze yinjiramo yikandagira nta kindi. Ni ukubera ko hano mu Burayi natangiye mbabwira yuko hajemo akaduruvayo na virusi ziteye ubwoba kubera intambara ya Ukraine. Rero nkaba nasabaga yuko aba baperezida babiri byanze bikunze bakora ibishoboka byose bagahuza noneho ubundi hakabaho kumvikana uyu mwiryane uri hagati yabo bose ukabasha kuba warangira. Ndetse uyu perezida wa Austria yakomeje avuga ati ndabasabye ntimunyumve nabi. Ati ndabizi hari abantu bahita banyumva nabi ndetse ugasanga babikuyemo intambara cyangwa no kuba babifata nabi uko bitari. Atari kuko byagenda kose jyewe navuze iki icyo numva gishobora kuzana amahoro kuri uyu mugabane w'Uburayi yuko habaho kumvikana nta mirwano noneho bakumvikana mu mahoro Perezida Zelensky ndetse na Putin. Ibi bintu bikavaho abatinyaga bagenzi babo bababona nk'abaduye noneho bikaba bivuyeho burundu ku buryo noneho buri umwe wese ashobora kuba yakongera agasabana na mugenzi we nk'uko byahoze. Ati ndabarahiriye ibi mbabwira ni ukuri nta gihugu ubu ngubu kikibita kigenzi cyacyo ibanga bitewe n'uko buri muntu wese aratinya undi noneho rimwe na rimwe ukabona umwe icyo yakabaye avuga akavuga ati ninkivuga byanze bikunze kikagera kwa Biden ndaza gufatirwa imvumbo zimwe zirenze ukwemera bikahera aho ngaho. Bigaragaza yuko byanze bikunze ibihugu by'Uburayi byamaze gucikamo amacakubiri menshi cyane. Uyu nguyu ni perezida wa Austria muri cya gihugu natangiye kera mbabwira ko aricyo cyavuyeho intambara y'isi ubwo cyajyaga ubwo cyarwanaga na Serbia nibwo ihangane niho hari havuye intambara bundi iki gihugu nicyo cyayisoje intambara y'isi ibitangiye uko